Cyari iwacu, oya, ayiye, nta muntu wandaruye, ninjye wananiranye, nari naniwe. Ahubwo se nkubaze, hano hafi wa nabonye umwana mwiza byataye, waba mwana umuzi? Rose, urashaka uruhinja cyangwa mbwira umwana ukundwa n'uwundi? Agakina impinja soya, hano uruhinja, wa mwana mwiza byataye uri mu kiyano vuba ngaha, ni nago muzi. Wa wundi ufite umugabo ugira amahane byatari biri gukomana. Yego, nawe ushaka. Agira amahane akanasiki. Umva njye nige mu busubize kurwana, urumva namenyera. Nanda namuruma wallahi, ahubwo twigendera ku nta n'ibirenze. Bakatiye njye kwa. Umuhinzi wanaga mukwe wake up merege. Kumvikanye. Aho wambwiye ndakugejeje. Njye nta kintu bizo kongera kumbaza, bakwica batakuca, ibyo ntabwo biteye. Ibindi by'i Rwanda rero ngenda nigiye. Ntagikomeye. Ah, kwangiye gupfa. Hakoze ubundi. Namenyera ndamukubita. Yego igisore we. Ubu buzima ni umuyonga. Yeah. Isi yatkaranze, twese yatkaranze, yamshin twapanze, byose. Kumfata uranze, abantu b'iki gihe mwabaye muti, mwajya mu kinyabupfura. Sikora kaya amasaha koko. Aho ubwira, maze iminsi musaka narakubuze. Narakubuze ubwa mbere ngiye nkubona. Nabuze ibitotsi pe. Yababa wega urukundo rwaranyishe. Ahubwo se bakwitande. Njye nitwa Heba, akunda bikubwiye mfite chéri. Agira amahane umva mwase rero. Agira amahane? Akomareke bana humura, chéri humura, nzaguha ifi, nzaguha isi, nzaguha iduniya, urumva? Nzaguza n'ifi ya niyafita barene, urumva? Nzagutuza mu nyanja yanjye, chéri, mu rukundo mu chéri. Nzagukunda, ye baba, chéri wawe. Murepfa naga toto. No. I am the boss. Ahubwo mu rukundo. Yesu we, shamaze suri kuba nagutse. Isi yose uzayimba. Umva, suri kuba kare nagututse, byanunguye ariko nanjye nyine ndagukunda. Vuba hanze akora ubukwe, singamenye ko bipfa, nkaguma nka Yesu umutwe, ubuzima bumba kume, umuhinzi wonaga. Meze neza. Chéri nari ngukumbuye, kumbona ubabaye. Abaye. Chéri muye n'umuhungu yanesheje umutwe ngo azamisi azaguhazagwa mbese. Nari numiwe. Uwo mutipe se ubundi ubwo yaguha iki kirenze cyane? Aranzi se ubundi? Nutubwa nk'utwo twose. Aranzi se? Imbwa zikuye ubundi iyo umuntu arazikwita zikamuka. Ndabizi kandi ndakwizeye. Byihorere icyo ngiye gukora byibindekere. Noneho njye nshaka utwo tubwo utunyereke. Sibyo? Naguko yanjye vraiment. Nayanjye bebe sibyo? Chéri humura araza kundeba. Nshaka guca agasuzuguro k'umushwi n'amasake n'inkoko n'imishwikazi n'imishwi byose. Kakubita. Kagira ne? Ugakubita. Urakoze cyane. Sawa, byihorere. Zanzozi z'amadolari zaratwanze. Yeah. Isi yatkaranze, twese yatkaranze. Ah, chéri. Bite se? Chéri, maze bite bwibagiwe, bite? Nzaguha isi, nzaguha iduniya mu chéri. Sibyo? Chéri wayumvishe aya magambo, ni akangaka. Chéri harya ni akangaka? Naka. Niba ushaka kuzakandagira mu isahane yanjye. Chéri ugiye gukora iki? Genda kubita imbwa ikanya rukomo. Oya chéri wirwana. Wirwana. Oya, uretse nkwereke. Oya, wirwana. Fasha nkwereke uburyo ubundi we. Sha wirwana. Oya, buretse. Wirwana ariko. Ni wowe sha. Ni wowe ushaka kuzankorera mu isahane uko wiboneye. Utagenda aho. Ubundi reka mbareke no shaka umukomagurane. Ni wowe. Wowe ushaka kuzanira umwe. Boss. Uzacina hano. Ntabwo nzongera boss. Ntabwo nzongera kwiye. Umwana wanjye byenje byose. Ntazongera sha. Ikindi gihe we. Chéri. Niba ipfungisha. Ushakiye ibintu bya plastique numvishe ngo baza gupasa ibintu bya plastique. Baragurisha kimwe kilo n'iveni. Ngo tubirye se? Icyo ngo tukirye. Ngo tujye turebe kirye. Iki ntago bakijye barakigurisha. Ntabyo uzi? Ah na. Ano kuna na uko mama sina. Mbabwira ibi ntabwo mbyumva. Maze icyumweru Muri iki gikapu mpuzemo n'ibindi kandi harimo ibiro 5. Ubwo ni nangahe se? Ni 200. Shana munsi turarya intoryi. Njye nize karate. Man, ibintu birakaze. Iki? Ndakubiswe.